ufite amakenga yuko hari ibindi yahishe yashobora kuba yariye nijoro umuryango utari kumwe nawe yiyahuye nta muntu wanamwishe ariko yiyahuye ku giti cye ntabwo twabimushimira nuko tutakivugana nawe ntabwo twabimushimira yafashe umwanzuro mubi ni inkuru y'urupfu rw'umusaza witwaga Donati wari usanzwe atuye mu murenge wa Rugarama bivugwa ko ngo yiyambuye ubuzima akoresheje ibinini by'imbeba ariko ngo uyu mugambi akaba yarasanzwe yarawugambiriye dore ko ngo ibya mbere yabinyweye bakamufasha kubiruka ariko ngo ahatoreye agatege akongera agafata ibindi ari nabyo byaje kumuhuhura nkuko uyu mugore we babanaga mu nza bisobanura nenewe ejo rero ku musaza Jenenge na jemima guhinga, mwingu yensangara. Nene hara njije. Ukunjie kwa namba ni mande yuburiri. Hari binu bje bishashe nyine. Mama karaba huna bwe zenda bireko. Tibinu wara bishu gunye. Jari bishashe mnezo. Iyo shashi nyine bje bine ni bje mbeba. Ukure yavira njije. Ugo bije zeni mguru. Saza rajama. Nufundi ya richimuga. Narana kana abana na wakarijama. Ubwo nibigeze nijoro numva umusaza arakomerejwe se bintu bimeze bite ndose ndebye mbona umusaza mbese ameze nk'umuntu w'umusamba ndongera ngira abaturage baraza barongera bahasanga ibindi nanisa byari hari impande yabere n'ubira cyahari ubwo abaturage baraza igiye bahageze nka saa 10 abarahuhutse saa 10 nimwe ntoya yapfuye ati nyamara ubuzima burananiye ngiyewe ndashaka kuva ku isi ati ndiba mirewe nabi inihangane nkamwe hanganisha n'imiryango yarabizi Bamwe mu baturage twaganiriye nabo mu bitekerezo byabo bagaragazaga ko kwiyambura ubuzima ari igikorwa kigayitse ndetse bakanavuga ko atari wo muti w'ibibazo iyo wumvamo kwiheba kurenze n'agahinda kagusaza mu mutima wawe ukumva imbaraga nyinshi ziguhase kwiyambura ubuzima urabwiyambura ariko ngiye ku giti cyanjye buri muntu agira ibibazo by'umwihariko ariko njye ikintu cyo kwiyahura ntago cyambaho oya nkunda ubuzima bwanjye ndi bupfe napfa bitanturutseho ariko ikintu cyo kwiyambura ubuzima ntago cyambaho nabiyahurura bagaya ndabagaya pe gusa ubutwe icyo mbashimira nuko biyahura bakanapfa nanone wiyahuye ntupfe iryo pfumwe wajye ugendana mu muco nyarwanda ntago ari ishema nanone kwiyahura rwose ububaye intwaro ugapfa ntago nabikora ngo niyahure rwose mfe niyambura ubuzima ntihaye nyine umwanzuro wo kwiyahura ntago ari mwiza hari igihe umuntu afata umwanzuro ahubutse bigatuma rero bitewe n'umujinya wenda bigatuma afata umwanzuro atateganyije ariko ngewe ntago nakwiyahura ahubwo nashakije uburyo ki nashaka ubundi buryo ariko ntago nakwiyahura navuze ngo aho kwiyahura nasara nasara wenda ibintu ari rutagoma kwiyahura ukiyambura ubuzima bitwa nuko wasaruka ukiruka ku gasozi hari igihe wazagera ukavuzwa ugakira umuyobozi uyobora uyu mudugudu nk'umwe mu bari batabaye yadutangarije ko batunguwe no kumva ngo uyu musaza ariyahuye dore ko ngo nta kibazo na kimwe bari bamuziho gishobora kuba imbarutso yo kwiyambura ubuzima amazina yanjye Ndagijimana Jean Bosco nkabanyobora umudugudu w'Agakiri uherereye mu kagari ka Kanyanya Umurenge wa Rugarama ariko mu by'ukuri bari babanye neza none ntabwo wayobora umudugudu ngo uyoberwe amakuru n'umuyobozi uyobora no ku ngo mfite kuri profiling zibana no mu makimbirane ntabwo urugo rurimo ahubwo nkanjye nk'ubuyobozi bw'umudugudu biradutunguye ikintu kigiye gukurikiraho n'umuturage urabona bagiye kumutwara kwa muganga ariko mu kujyana kwa muganga urabona umuntu ufite inga ebyiri uyu muntu abakomeye hagomba kubaho solusiyo cyangwa se umwanzuro wo kugira ngo babanze bice bombi bafate bakore igikwiye ubwo baduhe umwanzuro ko ino miryango igiye kuza bagashaka amafaranga bagaterateranya bagashaka ku muntu yajya kwa muganga bakareba icyamwisha mu gihe kitarenze umwaka umwe uyu musaza abaye uwa gatatu wiyahuye muri aka kagari abaturage bahatuye bakaba bakomeje kwibaza icyaba kibitera bikabayobera Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Nahagani saa saba z'amanywa zo kuri uyu wa kane nibwo mu kigo gisanzwe gitegerwamo imodoka cya Nyabugogo imodoka ya sosiyete isanzwe itwara abagenzi mu mujyi wa Kigali ya Royal Express ifite ibirango bya RAF 529 J umushoferi wari uyitwa yaje kuyivamo agiye gushaka ubwiherero bikaza kurangira igunze bamwe mu baturage bari baraho ababonye impanuka umva uko babidutangarije rero nanjye
Karindi mohano nyimini nyavugogo. Takora mbone modokira manotse. Mukumanuka mbone kubera imana ihagaze hari. Kimara guhagarara nzamutse nza kureba uko bibaye. Mbona mu mwenda uri munsi y'imodoka nzamuka njya kukuramo. Mbona hari umumotari yahise ita agwa inyuma njya kumutora. Maze kumutora umumotari ahise ambwira ati telefoni yanjye. Ndwanye njya gukuramo telefoni hehe munsi y'imodoka ndayimuha nyimara kuyimuha mbona ashaka kwitura hasi. Imodoka yamanukaga yiruka pe. Ubwo ni nk'Imana yihagaritse. N'abakorodoniye bari hano nabo babapfuye ariko no kubera ikintu kubera ya mana noneho jyewe ikintu nkoze misefata wa mumotari uko nabona agashaka kwitura hasi ndamufata maze kumufata ndamuzamura mujyana ruguru mushyira hamwe n'abandi ariko na telefone iwe nayimuhaye nyine ni Imana ihabaye n'abatwari bacu kwabakuri hano bari kuba bagendeye aho kubera Imana ishyizemo imbaraga zayo Imana Korido hagaze ahangaha imodoka ubundi paritsari abantu bavamo umushoferi yashyiramo feriya agiye kunyaramo hano tubona imodoka yirikuza ubwo kwibitisha abantu kwa kundi Imana irindira abantu cyangwa igihe cy'umuntu kitari cyagera nibyo ngibyo tubonye nta bindi bakomeza bagaragaza ko icyateye impanuka ari ubujiji bw'umushoferi wari utwaye iyi modoka umushoferi turahuriye hano arambwira ngo shyizemo firiyama ngo nza kwihagarika ngo nta kindi kibazo kibayeho ndavuga ati simbizi umushoferi ahita aza agera gute akuramo areba kuri firiyama nimba imeze neza yongera asubizamo firiyama ariko urebye ko yashyizemo feriyamu yongera yikuramo ari ubujiji bw'umushoferi kuko nimba umushoferi amaze gushyiramo feriyamu agomba kumenya ati feriyamu igezemo cyangwa ntabwo igezemo agomba gushyiramo agashyiramo igice akiba akamanuka kandi hano hantu babona haramanuka ubwo amahirwe abantu bose bagize ni uko yarebye hano iyo ikomeza imanuka gutyo umuhanda ibimaze abantu bose ndumva njyewe aricyo kintu naba navugaho ku byabaye cyane cyane wenda nko muri aya masaha abashoferi baba banashyushye no mu mutwe arije cyo feriyama iyo tashize mu feriyama mwumve ko igiyemo oya nta gusaza feriyama yishize mumenya ko igiyemo arije bitewe nuko ukumva wenda ushaka kugira ukemura beze zawe arije ushyiramo wihuta kandi imodoka yari iparitse nabi dore iparika ngaha burya ni uko ubitisha abantu benshi cyane cyangwa ko ubitagize umuntu yishe urana Imana ijya yibera irindira abantu gusa ni mu gihe kugeza ubwo twakubukaga habereye impanuka amwe mu makuru yari amaze kumenyekana y'abakomerekeye muri iyi mpanuka akaba ari abantu 8 ndetse na moto imwe yangijwe n'iyi modoka Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali n'umuturage witwa Mukasonga Melania utuye mu mudugudu wa Busindu akagari ka Cyabajwa mu murenge wa Kabarondo usaba uvugizi nyuma y'uko inzu yubakiwe mu batishoboye barukotse genocide yakorewe abatutsi muri mata 1994 isenyutse kubera gusaza yabigeza ku buyobozi bubishinzwe ntibagira icyo bakora aha yarasaba kurenganurwa nawe agahabwa icumbi dore ko bubakiwe aya mazu mu mwaka w'1995 bose bahawe icumbi akaba ari usigaye aho ahera asaba ubuvugizi kuko afite impungenge kizamugwaho urumva bavuye Tanzania nibwo baje umuyobozi wari uhari twa Simbavura nibwo bababwiye ati mwe mwashenye ziriya nzu nimuterateranye amafaranga mwubake ziriya nzu muzisubize urumva bubake yamara kuko hepfo bubaka ni iyanjye bayisiga bayirobetse gutyo bayirobetse ni igihe wayihishiriyeho ubwa mbere ubwo yaraguye ndayigarura nyitereho aka gatebe vuga ngo ngo barampa nkarya iyi nzu yarandije cyane kugeza sayizi ubuyobozi nk'ubwo ngubwo nyine ntuze ko bayubakiye rimwe bambe bari buyubakiye rimwe ni muramu wanjye bayubakiye rimwe na bari kuyubaka n'iya muramu wanjye barambwira ngo igihe cyanjye nikigera nacyo ngo bazaza bayubake urumva ndategereza nta gihe ntabibabwira nta gihe ntabirekarama rwose nubwo naguye nagiye cyakora gitifu w'umurenge ntabwo abizi kuko naragiye nsanga nawe ntawe uhari ubwo nkomeje njya kuwo kagari akagari araza arayireba yirebye kugeza naho mu mwanya kugira ngo nanyubakire icyo gihe inama ya Farije iraba abwira Abanyakibajwa twari duteranye twese n'abarundu n'abakinzovu njye sinari naje none arangije aragenda abwira Abanyakibajwa ngo nibahagarare ngo bahame hano ngo agire icyo ababwira
ansereza yemvuye ngo ndara mu kabari ngo nkwa amasaha 28 kuri 28 mva muvane ubaha ngaho baririjo paka harana kabari njyamo nirwa nicaya ubwo ngabire udutungo twanjye se kugutoteza sabwo cyane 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 hari itotezwa riri cyane uza ko nakuba nakubakirwa nange nkava no busaziro bwanje bwaho uho nasohoka nasohotse muri runo niko yambwiye ndwa karindwi rero bashyiraho inzu za kinzovu n'iyirundu zibeshatu ngo zisohotse ari eshatu ngo nirirwa mu kabari yambonye he mana yanjye akagakora n'igihe wakiyubakiye ku mafaranga ntubakisha amafaranga 40,000 uramusaba n'igihe wiyicukuriye umudugudu atanga imisarane agenda yiha abagabo bifashije umusarane wawe nyine nigurira bati n'imisumari ngo baje kumpa umuganda dore akatwikike bashyizeho icyo gihe cy'unamukendaga kugera ngo baje gufasha abacika cumi akagakike nise umuje kwendi nabatsoma bati muranyima none se umusarane ko nawujuje nababwiye ko ubundi umusarane wanjye wuzuye agiye buri sakaro ribura kunahomye intumwa yanyuma none ngo muje kumfasha nimushyire ako kabati kanjye mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu uyu muturage atafashijwe ngo akurwe muri iyi nzu yashaje ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabarondo Kagabo Jean Paul yavuze ko iki kibazo akizi yemeza ko bamaze kumushyira ku rutonde rw'abazafashwa amusaba gutegereza yihanganye kuko nawe biri vuba urakoze cyane kenshi ndayizi wa muri uwo mukecuru inzu yari yarishaje mu minsi ishize ndetse yenda no kugwa igice kimwe tukivanaho turagisana ariko umukecuru akaba yifuza yuko yazananubakirwa muri gahunda ya farije ya mini bumwe sori ngo mbere yari farije ahubwo ni mini bumwe tumushyira ku rutonde ngira ngo bwo bushize bazaga muri mu kureba imibereho yacitse ku icumu baje bareba niyo nzu tubagezayo dukora verifikasiyo kumva twari tunamuzi twaramusaniye rero tumushyira ku rutonde rw'abantu bazasanirwa uyu munsi umurenge wacu uyu mwaka bazubakira abantu batatu ariko bagenda bakora ku rutonde bitewe n'ubushobozi bw'igihugu kiba gifite ngo rero mbumva yaba yihanganye kuko ari ku rutonde wenda nawe igihe kiriho kizageraho bamwubakire ntabwo navuga ngo nabanza nkareba ngo ari ku rutonde ageze ni hehe kubera ko n'abandi nawe ubona usa nk'aba bababaje ari busha gusanga ndebye neza ku rutonde ko nabanze ko muri ku rutonde rwa kangahe ariko hari icyizere n'uko azubakira ko urumva umuntu ajya gusanira n'uko inzu ye nawe yari ishaje usibye iki kibazo cy'umuturage Mukasonga muri mudugudu wa Bisindu mu kagari ka Cyabajwa hakaba hari ikibazo cy'imiyoborere itaboneye y'umuyobozi w'umudugudu ahakandamiza abaturage mu gihe bamugannye bamusaba serivisi Urgence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Kabarondo mu karere ka Kayonza ho mu ntara y'Iburasirazuba.